Okay. Kuri kamera za Fastborn TV Show twakiriye abasore babiri, ni abasore badutembereye uyu munsi. Basore, bite byanyu? Ni byiza cyane. Murakomeye? Turakomeye. Mwakwibwira abadukurikira kugira ngo babashe kubamenya, bamenye ni bande bagiye kubataramira muri aka kanya kuri iyi Fastborn TV Show. Reka duhere kuri wowe wambaye ingofero. Witwa nde? Amazina yanjye ni Bizumukiza Oreste, nkaba nabaye umutumirwa wanyu uyu munsi kuri Fastborn TV Show. Tuguha ikaze. Murakoze cyane. Ka twakire na mugenzi wawe wundi ufite gitari. Yego, murakoze. Nishimiye kuba umutumirwa kuri Fastborn TV Show. Amazina yanjye nitwa Irafasha Evode. Twaje kubasura n'ubutumire bwanyu twabwakiriye neza. Tubahaye ikaze. Hanyuma ntabwo nshaka gutindira abantu, kuko uriya abantu iyo babonye umuntu ufite gitari amatwi atangira kubarya, sibyo? Cyane. Ndagira ngo tubanze duhe abantu show, sibyo? Yeah. Ngira ngo uko byagenda kose hari ikintu gishyashya mwatuzaniye. Icyo kintu gishyashya ni igiki, tudatindiye abantu? Yego, murakoze cyane. Mbere na mbere icy'ingenzi ahangaha ni indirimbo ya gospel, nkaba twaririmbiye umubyeyi wacu Bikira Mariya. Yego. Indirimbo y'Imana. Ni indirimbo y'Imana tumusingiza bitewe n'ubutware bwiwe yagaragaje kugira ngo tubyarire umwami Yesu. Yego. Okay. None siko mbona muri babiri, iyo ndirimbo murayifatanije cyangwa umwe aracuranga undi akaririmba? Indirimbo turayifatanije. Umwe aracuranga akanaririmba, nanjye nkamufasha mu majwi yo kuririmba kugira bigende neza. Okay. Uretse n'iyo ndirimbo se, nta zindi ndirimbo musanzwe mucuranga? Wenda ubundi abantu bamenyereye gitari bakunda kumva abantu bacuranga indirimbo za karahanyuze, indirimbo za kera. Zo ntabwo uzicuranga se, Evo? Yego, murakoze cyane. Murakoze. Indirimbo za karahanyuze turazicuranga tugendeye ku mizi ya kera y'abatubanjiriza. Ni nk'iyihe ndirimbo uzi gucuranga gitari yayo? N'indirimbo Wanyeretse Urukundo ya Makanyaga Abdul, uriya ndamukunda cyane, mufata nk'umwami wa gitari. Izindi Ducurangireho gatoya mbere y'uko turirimba ya yindi yacu ngo Mariya Mubyeyi. Uranaririmba? Okay, nta kibazo, naririmba refrain. Okay. Wanyeretse urukundo rurambuye, ukuri naranyuzwe pe. Ubwo ntacyo nabuze, ibanga ni iry'ababiri. Gerageza ukomeze n'icyo wumviriyeho. Wow. Okay, ngira ngo abantu badukurikiye, ntabwo bisanzwe uyu munsi, ni ibyishimo gusa gusa. Ngiye guha umwanya abatumirwa bacu, hanyuma baducishirizeho, baduhe indirimbo yabo hariya yitwa nguki? Mariya Mubyeyi. Mariya Mubyeyi. Reka tuyikurikire. Mariya Mubyeyi, nyina wa Jambo, turagutakambiye mubyeyi w'amahoro, ni wowe buhungiro mawe Mariya, ni wowe buhungiro. Niwe ujya udusabira ku mwana we Yesu Kristu. Cisha bugufi umutima wawe wakira umukiza. Mariya mubyeyi nyina wa Jambo, turamutakambiye mubyeyi w'amahoro, ni wowe buhungiro mawe Mariya, ni wowe buhungiro mawe Mariya, ni wowe buhungiro mawe Mariya. Wow, okay. Ni indirimbo nziza. Ni indirimbo nziza, ni indirimbo y'isengesho. Ndakeka umuntu uwo ari we wese yayikunda kandi yayishimira. Hanyuma se reka mere kuri Evode. Ndakubona na gitari uracuranga, hanyuma mugenzi wawe akagenda yunganira ijwi. Mukora gute? Mukora nk'itsinda? Aragufasha gusa, uramufasha gusa, mukora gute? Yego, murakoze kuba mumpaye ijambo. Njyewe ni umucuranzi wa gitari, ariko mugenzi wanjye yandika indirimbo, amufasha kuririmba, nawe akamfasha, mbese nyine turafashanya muri makeya. Okay. Yego, murafashanya. No ngo murafashanya, ubundi igisigaye indirimbo mugashyiraho ngaho. Yego. Wese ntabwo gucuranga aratangira kubyiga? Ya, ntabwo ndatangira kwiga, ariko ndatekereza nshaka nabyo kubigerageza, ariko ko nabishobora, kandi nyumvamo ko nabishobora cyane rwose. Yego. Buriya ngo hari ubushake n'ubushobozi buraza. Reka mwongere Evode, ihangane wongere udushakira kandi karirimbo, niyo waturirimbira rofre nanone dusoza ikiganiro cyacu, kugira ngo abadukurikiye bongere benjoyinge ya gitari yawe ndetse n'urukundo rw'indirimbo nyarwanda. Ugiye kuturirimbira akaririmbo nyamwumva ngo izuba rirarenze. Urayizi? Uzi kwicuranga? Cyangwa curanga iyo ari yo yose ushaka. Okay, reka ncurange iyo numva wenda imbangukiye, kugira ngo abadukurikiye babashe wenda no kumva. Nanjye hari indirimbo nkunda ariko uzige kwicuranga, indirimbo bita Adera Mukasine. Adera Mukasine, ubutaha tuzongera. Adera Mukasine, indirimbo uri kwicuranga. Iyasendeye Mukasine, Adera Mukasine, umukobwa wa Stanislas yasomye wisi cyarahisi, ayicuruhira mucurangura. Adera Mukasine, umubonye nkagira ubwo, ese aho none nibagusenze, naransenze nyina waririmba, aransenze gikundiro cyiza, kabumungu wa Miravuma. Urumva nanjye nayireke nayiririmba, nayiririmba nuko ndayikunda, ndayikunda cyane. Na okay, nacyo reka tuguhe ikaze uturirimbire, ucurangire ushaka. Bisa. Wow. Izo ni indirimbo abenshi bakunda kuvuga ngo ni iza burakeye, za ndirimbo bashyiramo kuri radiyo, ufite akaradiyo hafi yawe ukananirwa kubyuka ngo ujye ku kazi, ukananirwa kubyuka ngo ujye mu murima, ukananirwa kubyuka ngo ujye mu cyangwa gukora bya buri munsi, kubera ko ziba ziryoheye amatwi. Okay? Hanyuma dusoza, abasore, ni iki musaba abantu badukurikiye muri aka kanya kugira ngo wenda n'ubutaha nitwongera kubatumira bazabe biteguye ko ari mwebwe muje? Duhere kuri Oreste. Murakoze cyane. Icyo twabasaba ni ukuzajya nyine mudufollowinga, mukadukurikira kuri iyo channel yacu, First Born TV Show. Yego. Mukadushyigikira rwose, inkunga yanyu irakenewe. Mugakora za subscribe, mugatera na comment na share. Barabizi cyane ubundi umuntu utazi ibyo bintu ntabwo ari umusirimu. Tukabona ko nyine mudukurikiye kugira ngo natwe tubone motivation yanyu. Murakoze. Okay. Evode. Yego, njye nishimye cyane byandenze kuba ndi kuri First Born TV Show. N'ubwa mbere nageraho. Najyaga nyumva nkayibona kuri social media ahandi hose, n'urubuga rwitabirwa na benshi. Yego. Ariko byanshimishije kuba nanjye nahageze nkaba ndi gukorana ikiganiro n'iyi televiziyo. Gusa abadukurikiye bazajya bakora subscribe na share na comment, kuko ni byiza biri rwose. Okay. Tubasezeraho, shyiraho akantu tubasezereho. Nikazaobariheza ariko kuhagera birakomeye, mwamikazi uzatugeze, mubyeyi we, mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya ujye uduhoza ku mutima, mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya, Mariya ujye uduhoza ku mutima. Amagambo yo kukubwira yose yamenya tutanayavuze, mwamikazi yazirikana, mubyeyi we, mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya ujye uduhoza ku mutima, mubyeyi we, mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya, Mariya ujye uduhoza ku mutima. Okay, reka tuvuge ngo bye bye, naho ubutaha. Okay.